Muyago yaje hano aravuga ngo umugabo we uri kubyumva ngo abango yagize gutenga ibi nibyo yavuze mwabyuvushe sinshaka kubisubiramo ngiye namba nanabyibagiwe ubu ngubu sibyo. So uyu nguyu rero ni umugabo we avuga uburyo Brian amwinjirira. Yego Yesu. Brian ejo Muyango hari gym mbona Brian hari gym ndavuga se what kind is that mbere Muyango namubwiraga tugende gym reka dana umunebwe ubu ngubu umuntu ari kubyuka akijyana ku cyumweru yijyanye gym Keza zamuka sheri Brian ko ntari kumubona Brian ntabwo ndi kumubona Brian na Keza shyiramo request ntibabacika ibi bintu tutabivuze mwoka byaramo ibintu birakomeye ibintu birakaze Brian Keza ari hehe Keza sindi kukubona kandi Keza ninde muntu se waruguye mu makara ashyushye umuntu ngo yewe ngo baranzamuye ariko sha we ntabwo ushobora kwibwira ko bakuzamuye ari ikosa ry'abandi wese ninde none mu nama y'umuryango sha rega ni family, this is a family business nigga. Okay, wa undi diva zamuka nawe rugezweho. Oya Madiva nazamuke Yesu we Madiva yizire yo. Madiva zamuka moderator. Uyu musore reka tumubwire. We ngira moderator kutari kungira moderator. Uri moderator uhoraho uri moderator reba nawe uri. Urumva? Okay, Madiva andika ngwino. Hari akantu bagize bashyizeho. Ku musore bita Diva arimo aravaho kongera kajyaho. Diva nazi. Oya na. Yamaze kumva yuko ibintu ntango bigese. Ese shadi yakarimo guseka. Ibintu bimo rafata indi ntera. Ibintu birakomeye hana amasaza ari bavuga. Sharing live abari mutapinga screen please ndabasabye. Bria wazamuye Madiva. Uza kantu mvumbuye. Okay, Madiva mbere yuko aza na kaza mbere yuko aza reka mvuge ngiye ni opinion yanjye nagari hamwe. Yego. Ni opinion yanjye nagari hamwe akana numvishe akakanya ni opinion nkuko buri mwene wese yavuga ibyo yumvishe. Kama Diva nagacakura. Nako okay. Nako Madiva ni ncakura. Ni wabateranisha. Madiva ni ba basore arashaka kurya impande z'abakobwa zose. Urumva? Hose akigira mwiza. Man, aswe umuntu wese bro twitwesha logic. Baba bantu uri murazamura uri kubaza uri kubabona. Ukuntu yavuze ngo akajya kubwira boss muri Amerika ibyo biramureba nta nubwo nshaka kumumenya. Yego. Ngo ufite surprise kandi umukayitaza aziko yaramaze kumenya already yuko Muyango nanuza. Oya ahubwo noneho Diva nani Muyango kamubaza ati nizere ko mubeste. Diva yagarutse mwimuvugira. Uretse kumbeshira reka ngo ibimenye. Reka nabaza n'ibimenyero. Ereza. Bunicho todushaka. Ayewe. Mutumye ntigira muri show ubu simproper house ndayinjira mu bigenze gute wa mana. Okay, Madiva bari Keza yagiye nzamurira Muyango. Guys musharing live abari mutapinga screen bataza kudukuraho. Please muntapinga. Oya turamugarura. Ninde ugiye? Umva dore nawe bamukoze bya bindi bankoze cyagihe ntuza bamukoze bya bindi bankoze cyagiye Godifa. Ninde Muyango? Baramubaninza azongera gusubiraho ku itariki 8. No kuzamuka n'ikunda. Oya mfite. Oya nanjye bajya oya mwihuma ko nanjye bajya babinkora. Oya nta kibazo Muyango turamuhamagara hari cyo bitwaye se? Usetsa. Okay turamuhamagara kuri phone. Turamuhamagara. Nuko numvise muvuga ngo zana screenshot. Genda. Katurebe hano. Ndakwihanangirije wowe zana screenshot. Zana screenshot. Ndakwihanangirije nzane screenshot se hano ni mu rukiko. Oya ko gifada we. Brian we. Yego ye ariko cyangwa uhaza kugira ngo twebwe nago. Brian wewe. Brian urambashiki ndashaka gusobanurira kuri ibi bintu none rero Godefada nta kintu kimwe ugomba kunsobanurira never kandi nanze screenshot mwaye Godefada ibintu byerekana telefone yagiye n'uhagarara ibintu bya view urasobanura iki ngiye ko iyi ya Madiva twamaze kuvumbura kandi muteka mitwe. Madiva kandi nawe ahari waretse akivugira. Ntose kandi utagikumvuga ngo nagusobanurire kandi nshaka gusobanura.
ngavuga ariko nigire kuri toilette. ese Amasezerano utakubita diere microphone barakubeshe ngiye nako nzinye microphone datagira ndunye aracyo bitwase nire muntu okay Madiva iso nukuvuga ngo rero ngiye Keza kugira ngo arajanga mbanze mbibutse ko mwanciye mu ijambo ntarangije. Keza umurongera uvuga ndetse mbanze mbasobanurire ariko nabanze Madiva ariko se mwaretse Madiva kagiye kugenda agasiga None se Brian izi gahunda zacu arajya gucizara zane muri iri joro arajya gucizara reka tugere kutagenda kukagenda hano hano uko mbona bishyushye reka twumve Keza aragenda ajya he kandi ibi bintu ntabwo tugera muri pate tu twagiye harahiye twagiye Keza jambo ni byawe nge microphone rero aho Madiva yambwiye ibyo Muyango yamubwiye abimbwiye ndababara yo ndavuga ati gute ngiye umuntu namurangiye akazi wakaba ari kuntumaho ngaranyanga akaba ari kumbwira ngo ntago twakorana mukaba mwamupropoje ko twakicara ahantu hatandukanye ntitwegerane ntabyemere uwo muntu dupfiki ngo Muyango yari yatanze amasaha 2 3 nge bambwiye 2 sinzi ngo abaye bamuhaye igisubizo so ngewe ibintu Madiva yambwiye ndavuga ati ibyo byose wabona harimo n'amakabya nkuru nyuma Muyango yaje guhamagara Madiva ngene nigiriye mu gikoresho nzara Madiva aramerekeza noneho ko bamaze kunkora rasheze arangije Muyango ahamagara Madiva aramubwira ngo se byagenze gute aramubwira ati Keza rero yabyumvise kuko ngiye nese mbwira nyine uwo boss baravuganye uwo ngo wacu twese sibyo ndabwira ati rero ngiye n'ubundi nsanzwe nkora ari ku cyumweru nta kibazo ni Muyango safite umunsi hariye kereka bino biba byabaye once in a while sibyo muramukeneye nta kibazo ngiyewe nahakore urumva ntago nzaza pe gusa avance mwamaye ngomba kwigumana kuko narapostinze uri kubyumva ubwo ngubwo birangira twemeranyijwe ko ngiye ntazajyayo ndaboroheza nabwo ati nta mpamvu nti gusa Imana yonyine habaye kuko nanjye nafunga umutwe Imana yonyine habaye nuko aha hantu n'ubundi nsanzwe bafite umunsi naho ubundi nta kuntu umuntu yari buza akavuga ngo ntiyakorera ahantu ni ibiki urumva ubwo byari burute mukanyishyura amafaranga yanjye yose kuko sinjye wabashe contrat noneho umukobwa uwo ngo Muyango akaza akakora iki akakora ariko ngewe narabyoroheje sibyo ndabihorera so Muyango rero ahamagara Madiva ambwira ati se Keza wabimubwiye abyakira ati Keza ndega nta kibazo Muyango naza akavuga uko byagenze uko nguko ambwira ati Keza nta kibazo gufiteho ibyo ngo ari kuvuga ngo byo bibaze ngo nibiki ati ngo Keza nta kibazo gufiteho ntago yigeze abigira intambara ibyo rero narabyiyumviraga nibyo koko kubera yuko Muyango atari ubwa mbere tugiranye ikibazo urumva nafashe telefone kugira ngo coding none nuza aravuga Madiva ati hoya wibikora ndabyihorera nkurama ariko nari maze gufata agace gatoya k'ibyo Muyango yari ari kuvuga uri kubyumva nuza aravuga Muyango nako Madiva arambwira ati Keza byarangiye nta kibazo wowe uzaza ukore ngo ntago yisajije ngo nka kumwe abandi bakobwa bahita bisaza ngo umuntu amwimishije akazi ngo ibiki ati ntago yigeze yisaza uri kumva ambwira ati ariko se mwazashakanye mugakemura ibibazo mwaba mufitanye uri kubyumva Muyango aramubwira ngo biragoye ko giye na Keza twakemura ibibazo dufitanye kubera yuko ubu naramurakariye bikomeye urumva ndahise ndambwira ati wowe noneho mubwire kuko na Madiva uvugisha ukuri nakubwiraga minyutinga kugira mbashe kukubwira nakubwira ati mubaze nikiye kibazo uri kubyumva kugira nyine mbimubwiye ati mubaze nikiye kibazo yenda ntiyumve ko ari kumwe n'umuntu urumva arangije ambwira ati nese nikiye kibazo ngo hoya ngo nibirebire ngo ngiyewe ngo ntagura mukobwa byakunda ngenda mwanga urumva ndavuga ati okay barabirangiza bavuga nyine uburyo bakomezanya gahunda zabo z'akazi urumva ngiyewe nibwo nyuma nicaye ndavuga ati uyu muntu kure kingiye nta kibazo gihambaye ngiye mugiraho uri kubyumva ariko nimba atangiye kunyinjira kuza kumbuza ndi kukubaza nawe ibyo
ibyo uri murambwira ngo ejo ngo bidahindukira ngo bikaba amagambo n'ubundi ke ibyo bintu bibaye amagambo ubwo byaba ni kuri njye byaba biturutseho ni kuri Brian byaba biturutseho uwo muntu wundi waza kubyivangamo utari muyango nawe ndi nabibwiye nawe ndi kumugira inama uwo muntu nawe yaba ashaka karasi n'ino mihanda ikintu cyo kandi uwo mwanya nanjye ndawufite icyo nakubwira cyo muyango sibyo okay ngiye kukubwira nk'urugero rumwe ubwo noneho urugero rumwe urahita umenya ibindi byose biri inyuma njyewe nimbimenya ndabigusobanurira uko mbyumva mu mutwe wanjye kandi uko nabigusobanurira nako nawe nabimusobanurira icyo kintu kimwe ngiye kukubwira urahita uvuga ati nimba iki kintu cyo kiba ibindi mu rugo byifashe gute sibyo kuko nawe ndi bujye muri buri kadi sibyo buriya nimba bigezaho umugore atakiryamana n'umugabo we umugabo yamukora umugore akahindukira akanga araza ukamuha kubera wenda bakimbirana bafitanye ahanga kato nyine nawe uri umuntu mukuru buriya nyine ndi kubyumva hari ukuntu wenda uba ufitanye n'umuntu ibibazo mufitanye amastress we cyangwa se wenda akaba harimo ako kantu kuko akirakaye yuko yamugize gute yamuciye inyuma bikamucira inyuma none se wemera ko hari n'igihe kuko ibyo bintu ngo byabaye mu kwa 10 nge sinari nanabizi ibaze ibintu byabaye mu kwa 10 naba nabimenye mu kwa gatatu ukumva ibyo byose hashize igihe cyinshi kandi baraniyuze sibyo hacimo utundi tuntu tw'ibihe bagiye bagirana byiza nyuma yaho sibyo rero hari ukuntu umuntu nyuma agira intwaro ikintu bitewe n'ibyo ashaka gukora agakomeza agarura cya kintu cyabaye ndabyumva cyabaye uri kubyumva ariko mu by'ukuri icyo kintu si cyo kibazo ahubwo we n'izindi diru ze yibereye nimba atamuciye umuntu akabigira iki urwitwazo uri kubyumva akazamo n'akandi gasuzuguro ko mu rugo sibyo akazamo kuba noneho atubaha umuryango w'umugabo harimo ibintu byinshi cyane umuryango w'umugabo nawe amakuru mfite nawe nuko utamukunda urumva ko keza urugo rwa muyango rwose aruzi oya ntabwo ndi bubagamira ahantu kuri kw'Imana ariko burya nimba umuryango ubizi ko batagukunda sibyo nese sheri ugenda ukabibwira runaka na runaka ukanabavuga ubundi ibyo byo ako kantu uri gutambikamo ko kubibwira runaka na runaka niko kari kundakaza kuko niko ntasanzwe nzi pe kuko njyewe ngerageza kubwira muyango nkamubwira ni wowe kabyarawe ibintu byawe nyine ni ibyawe aba bantu bose twizera tukavuga ngo aba ni inshuti zacu niba koko ibyo birenga nyine akaba afite abandi banagenda akaganiriza ibyo bintu aho byaba ari ikibazo ke sinkubeshye pe rero nyamuyuriyemo muri make we mu by'ukuri ikintu namugiraho inama sibyo kwanza ari we agenda aca bugufi ari kimenyi nawe aca bugufi bahane gahunda bahure bagane umva Godfa ino audio ni ndende cyane kereka ubwo biguhaye ukazabyiplayingira ariko njyewe uri kumva yuko umuntu witwa Yves niba afata ibintu byo mu rugo rwe akagenda akabiganiriza Keza sibyo Keza nawe afite abashuti be kuko wenda muyango ntago ari we nshuti sibyo wenda nawe ashobora kubimuganiriza gutyo wenda mutera story undi nawe akabijyana akabiganiriza undi gutya mutera story ni byinshi cyane kuko ni byinshi cyane wumva yuko Keza ameze nk'ugenda akaganirizwa nande abamudireta muvane muri kwese abantu basabye kuzamuka kugira ngo abantu bazamuke yego ndakumva ameze nk'ugenda akaganirizwa nande na Kimenyi mwenyewe uri kumva noneho muyango yabimenya yabibwira Kimenyi nawe agashaka kwereka ko abo banabwira ahubwo aribo bamuzanira amagambo akanerekana ko yababrotse yego akanerekana ko yabrotse abo bantu batakivugana akongera agahaguruka akavana abantu hariya uri kumva yuko Keza twageze ngo tunavugana n'ibyo ngibyo ngo byo kujya mu Bubiligi kwa muyango urumva yuko Yves ngo yari yarabibwiye nde Keza yari yarabiganiriye tugire gatoya ari ikintu deka nukuvuga ngo mfata ijambo kwa Keza uretse gato reka mfata ijambo uretse gato deka uretse gato icyo mvuga ni iki ngiki mbere ko ufata ijambo ahangana turi kutwumvisha ibintu neza cyane Brian rangiza soza Brian uri kumva
Kimenyi niwe ufata ibintu uri kumva ngo ibyuko ngo yamupfukamishije ngo imbere y'abakozi ibyo byose ni Kimenyi uza akabyivugira kunyumva ibyuko ngo amafaranga ngo Muyango ngo akorera ngo wumva ngo bayongeye ngo kwa Briane ngo urumva ni ukuvuga ngo ubundi Kimenyi niwe kandi urumva Kimenyi wibuke yuko ari besto wa Keza akanaba n'umugabo wande Muyango ni ukuvuga ngo hose nyine hose ni umunyakuri imbere ya Muyango ni umunyakuri imbere yo kwa Keza ni umunyakuri uri kumva ariko nagafata Reka nkubaze kuko ibyo wasone ngira ngo twabyumvishije reka nkubaze sibyo ntumfate na inshu yanjye n'ibiki byose sibyo tuvugisha ukuri subwa mbese ubwa kabiri kuki mu minsi yashize nuwo bitayago yabivuzeho bamufata nk'umusazi n'umwara mugereka tumureke aravuga ati Brian rumwe mu bantu basenye urugo rwa Muyango nuwo bita Yves amakuru mfite ubwo ngiye kuvuga ibyanjye iby'uyu munsi mbireke amakuru njye yangezeho yavugaga yuko uri mu bantu basenye urugo rwa Muyango akavuga yuko ndenze Brian reka ndimo urasubiza ufata ijambo nicyo cyiza cyo kuba turi aha hantu sibyo bakavuga yuko uri mu bantu basenye urugo kuba yuko we na Muyango ngo mwaryamanaga ngo ni Kimenyi ngo n'uyu munsi nyuma yo gutandukana na Yves ngo n'uyu munsi sometimes iyo akazi karangiye muratahana ibyo ni ibinyoma mpimbye ni ibinyoma bivugwa urabivuga hiki oya ni ibinyoma pereka nkubwire nyine rindira ngo usubize nawe rero nanga ko uyu muntu ajya gusubiza unshyushye uvugira hejuru gatuma nanjye mvugira hejuru mwirwarira umutwe banza wumve nani Deka Muyango nakubwiye ko njyewe dukorana ariko Dekati ureke kwigirisha kuko Deka wowe turi inshuti turavugana kandi na Muyango I need every person to know kandi banza wumve na Muyango ni inshuti yanjye ureke ibingi kandi umva nkubwire uvanye na nyuma y'ubushuti banza wumve uvanyeho na nyuma y'ibyo Deka njyewe uranzi yaba ari n'umuntu twakundanye uyu munsi n'ejo bose ububazi ndabeshya ndabizi 100%. Anyway, by the way, abantu banyu urabizi cyane rero niyo ngaha ibyo twari byose it's ni friendly match ntarwango rurimo ariko hari ikintu nshaka kubaza nkuko nayo Igo oya mva nkubwire Dekati tuvanyeho ibingibi byo kuvuga ngo turi kuri social media inyuma mu buzima busanzwe turi inshuti turavugana yaba ari umuntu turi gukundana tugahamagarana kuri video call uramubona uri kumva n'umuntu turi kugendana n'umuntu duhararanye turavugana yaba ari n'uwo wamenye wumvishe mu mihanda ukamamagara ukambwira ndabikubwira ati uyu muntu turi kumwe cyangwa ntabwo turi kumwe kubera yuko uri inshuti yanjye mu buzima bwanjye sibyo umuntu witwa Muyango uramaze nawe gahambirwa urukundo rwanyu muzasambare muzabyarana na Dekati niba mukunda ndimo nakumva ya uramaze ibyo ntabwo ibyo byihoreye oya ni ukubera yuko abantu nyine wenda bafata ibintu bakumva wenda banza wumve bakumva wenda nka Dekati birindira bakumva wenda nka Dekati cyangwa se ngo abantu nabonaga abantu muri comment barimo barambwira ngo muri gutukana ngo twatukanye muya wifata ko mushaka mugende mucuruze namwe mamukeneye kubaho uri kumva ibyo birangira reka nkubwire Deka buriya nubwo turi guciba ibintu ku ruhande mutaza kugira ngo birarangiye umuntu wenyine uzaza kurangiza ibi bintu ni umuntu witwa Yves kuko Yves aravuga urakoze cyane nanjye batazanye umuswa ntago ibintu twabi banzunega amatwi umuntu witwa Yves yigeze ngo gukatira Muyango ngaramubwira ngo ariko ngo kubera iki ngo hora uvugana ngo na ba Jihad ngo na ba Muyango ngo ibiki ngo mamupanga ibiki ngo mamuvugana ibiki arangije Muyango aramubwira ati rero bari abana nabashuti banjye icyiza reka mbahamagare ntabateguye buri wese wumva ibyo tuvugana ahera kuri Jihad Mana njyewe ndi umuntu wakundaga wumve yuko muri no audio ndaza kuza kuyikoherereza uze kuyumva witonze ko ifite umwanya munini mani niba hari ikintu cyambere cyabanje gikambabaza naravuze se mana yanjye umuntu uri inyuma y'ibi bintu byo gushwana kwa Yves no gutandukana kwa Muyango akaba guma agenda songamo ibintu bituma badahura ni ibiki na Keza umvisha ko yakubwiye yuko njyewe nashatse kugira ngo
duhuze wenda Muyango na Yves twumva umuntu birimo hagati ariko bikanga sibyo ngewe Muyango turakora niba Muyango nzi na bizuye ya hano kwitama hano hasanzwe niba ngewe Brian ndi umuntu wasenya urugo rw'umugabo wagiye ku idrapo akarahira naba ndenze kabisa na ubwo sinaba bacumitiye umva mubwire uko bimeze Brian ayo mpamvu nshaka kugira ngo bisobanure bimenyekane baravuze ngo oya ngewe urumva ibivuga kuri Muyango ihangane kuko yanze kuza kubivuga urumva Muyango umusore bita Yves yabonye umubano mufitanye muri Green Lounge ni mu kazi duhurira mu kazi man ibyo byose twahuriye mu kazi man nanjye ibyo byose nahuriye mu kazi cyangwa ahantu nyine nahure nabyo urumva so nyine bamenye Green Lounge gutya n'ikindi biki yahamukura sakajya kumushakira akazi ahandi ndabyumva ariko ibase kugira ngo even n'abantu bari ku ruhande badafite ahantu bahuriye n'ino story batangiye bavuga ngo bazanire umazi yuko hagati ya Brian na Muyango there is something so uri bukati video yagiye hanze ya Muyango video yihese kandi urayibuka yubushize mwaraje murayihakana mukubiti ikiri bikibavuga ngo nagari Muyango n'iki byose ariko shadeka usigaye warahindutse deka usigaye warigize injajwe yo kwesha ubwo se ko nagara kubinjajwe man mukazajya ubesha deka ibyo bintu byize vuba na ibyo bizajya okay iyo video tuyireke umva mubwi so turakomeje Yves amakuru mfite yabwiye abantu bari confident abantu bari very close to him yuko abantu bamwe bamusenyeye ngo harimo nawe Brian urabeshya nta muntu yabigiye kuri kwibona mu ijuru tereka aje akabyivugira nanjye nkabyumva akavuga n'impamvu n'icyo atekereza Brian okay deka biroroshye banza nyine nanjye biroroshye ntabwo abikora oya ntabwo nabikora pe ntabwo asenyera musore dekati reka ibintu byo kuza kwigirisha nkaho wagira ngo urabizi neza ko ibyo bintu ntabikora urabizi neza ko ibyo bintu ntabikora none se Muyango ni inshuti yanjye okay murampa ijambo nta jambo nabaretse mumpa ijambo Muyango ni inshuti banza unyumve kantu kamwe ndakwinyize Muyango ni inshuti yanjye ndamwubaha uri kumva ahubwo ntangazwa n'ukuntu ibyo bintu mbyumva ku ruhande ariko nkaba narabona Samura keza ngashaka kuzamura ariko siko ngo ndavuga washite bari kwese yakuzamura ndi kumubona se ntabwo bizi man bana se musamura gute DJ Bra kuri moderator uzamura byose kugira ngo keza she muri kwese DJ Bra DJ Bra ni mumubona wa maseva na muri kwese ndashaka keza wenyine the fuck dia ikindi kintu ikibazo cya Brian ibintu byose byegeza umutima man uretse gato de kati aba moderator baranga umuntu ushyiramo request utari muri iyi case man gira moderator mitamuzamu uri moderator man ngewe kereka ngewe ifasha kanshinja nibwo nabyemera naho muboroke umushenzi wose ushyiramo request keza shyiramo request muzamure reka mbaboroke ndabamara umuntu ushyiramo request utari keza uhita umuboroka harya bakandaye uretse gato manze mpindure pana so twumvikana ikintu kimwe rero dek nani okay utuje vanamo bene wanyu vanamo izo request za urukundo keza yaje so munyumve neza rero ikintu mumpija muragira umuntu uvugiramo sibyo keza uyu nguyu bari Cynthia urashaka iki tugere gato mu ijambo ntagira umuntu uvugiramo mumpija mumaze ese Godfather iribagiza ninde iribagiza ni moderator wacu anga iteka ryose nese nimba Brian ni moderator na moderator tugene undi moderator wiki yakugize no ntabwo uyu nguyu ni moderator uhoraho hano ni wakugeje ku bihumbi bine ceceka ntuna mushyiraho comment mureke no ayo magift yose ufite niwe wayaguhaye mureke ntugishyiraho comment zindi gukishiraho you don't even iribagiza nyongera ndi nka ukujya gatanu ngaho ntacyo ngo mumpe ijambo guys abantu baranga mu following iribagiza ndabasabye mu following iribagiza mumbabare ntagire umuntu umvugiramo ngiye gutanga view kwe yanjye ko nyumva siko bimeze
nubwo Keza njyewe Keza uvuga ngo ndi gufata sayidi, ntabwo ndi gufata sayidi, ngo ndifata ntabwo yewe ati ijambo uze kumpa ijambo. ndaje ku ijambo sheri, ariko manzi uvuge cyangwa uvuge nyuma yawe, uvuge mbere uvuge. Mbabarira mbanze mvuge, mbabarira. Ready fast ni wowe, ndagukunda, uteye neza ijambo neza. Thank you darling. Kandi abantu I love you. Ubu rero ikintu ngiye guplayinga audio. Abasikana kungu basenya ingo z'abandi. Hari audio ngiye guplayinga, ubwo abantu nibumva mfite uruhare mu gusenyuka k'urugo rwa Kimenyi na Muyango, babifata uko nguko nta handi hantu nzaza kwisobanura. Brian ni wumva yuko ngewe naba naravuze yuko uryana na Muyango, urumva ukanga kufata ukuri uraba wumvishe, ubwo ngubwo ubifata uko nguko, ngewe nta handi hantu nzaza kugusobanura, ubwo tugende nawe tubeho nk'abanzi, ubwo tuzajya twirindana wa mugana. So twagiye nta kintu bintwaye inshuti yanjye, mwari bisheri ngo reka twumve, sibyo? umwani, amakabutura, amakora, imipira. Uwo ninde uri kutuvanga? Who is that person? Biraza kudufasha. Arabitanga nawe se? Uwo ninde? Keza tubwira uwo muntu ninde? Okay, nuza Muyago ya Jeanne aravuga ngo umugabo we uri kubyumva ngo abango yagize gutenga ibi nibyo yavuze mwabyuvushe sinshaka kwisubiramo ngiye namba nanabyibagiye ubu ngubu, sibyo? So uyu nguyu rero ni umugabo we avuga uburyo Brian amwinjirira. Yego Yesu. Ya Brian kandi ejo bundi mbona Muyango hari jimu, mbona Brian hari jimu, ndavuga se what kind is that? Mbere Muyango namubwiraga tugende jimu, reka da ni umunebwe. Ubu ngubu umuntu ari kubyuka akijyana ku cyumweru yijyana jimu, akaza rero afite ukuntu avuga umuntu nabi ku buryo ubireba ukabona nibyo. Yarambwiraga ngo reba mu kanwa ha Brian uko misa uko nameze mu ruki. Mani naza nkabona ngewe mu otayo kuba namuturisha, nkabona Brian ahubwo niwe muntu umuturisha buryo nge ntazi. Nawe naramubwira ati ngiye mbona mani warabaye umurezi bene ni ukuri kw'Imana. Uri kumva? So rero n'uyu rwose dutandukanye ukuntu natandukanye. So uretse gato uwo musore kinavuze mutatujijisha yumvishe mu magambo make binavuze Kimenyi nako Muyango yavuga mu rugo yaciye amarenga yasaze yagera imbere ya Brian agacisha make. Ariko mana yanjye ndababaye ndarize ndagaze. Kugira ngo nkomeze nkeneye umuntu wamanuraho ziriya ndege kugira ngo iki kiganiro gikomeze. Haleluya. Ninde mu Brian? Ibintu bihinduye isura. Ngibyo bintu mubimbikire n'ibyanjye. Ibintu bihinduye isura. Ngibyo bintu mubimbikiye mu byima bagabo n'ibyanjye. Ndakwiyamye kandi deka wazura reka Brian ndagukunda wakinwe gaso. Tugende gato ya Brian. Uretse gato aha rero Keza twumvikana ikintu kimwe. Muyango ndabizi kuri kunyumva hano. None aha mukanya uretse gato tugende gake. Hano mukanya nge nari ngiye kwataka Keza, mvuga ko Keza nanjye nari ngiye kwataka Keza, nari ngiye kwataka Keza hano ko ari yasenyeye Muyango, yamuteze umugabo byanze agahimba. Uretse gato agahimba ikinyoma cya Brian ko agira gute. None niba twiyumva ndababaye musharingi live, niba twiyumviye aya masaha Keza impamvu hano biri kuza bigasubira inyuma, niba kugeza aya masaha Kimenyi yarajyaga kwande kwa Keza aterega ubu tuvugana maze ibyumweru ibi ukwezi kurashize ntazi ukuntu umupuri umera. Umvikane uretse gato mwana wa bihe bya kera wamfasha nkakubwira agahinda kanjye ati ryama hano ariko ari warabibwiye. uretse gato ntuzi
wowe Dekati ndakwanga umbabare wareka gukomeza ndagukunda wakintu uburetse gato urega bishaka kujya wacumita mani ikibazo cyo kiriye uburetse gato muyango wakintu ni wo kunyumva uburetse gato muyango ni ndagushyigikiye uburetse gato muyango ni ariko Yves uriko mana njye mfite ikintu cyo okay Brian mbabarira ujya gucumita muyango Yves yabigize mu ntwari sibyo banza wumve Yves yabigize mu ntwari banza wumve Deka cyo kikamubwira ahubwo ikintu kimwe numvishe urabona ibi bintu si wabanje kuvuga ngo ngo yaraje ngo abivugaho njyewe igihe yagabivugaho banza wumve nyine ariko Dekati woga hambawe okay banza wumve yago njyewe abivugaho naravuze se yago ibi bintu abivuze kubera iki ko ari inshuti ya Muyango akaba n'inshuti ya Yves njyewe wenda tuvuge ko wenda njye tutari tumeranye neza na yago wenda kumvuga byo ni ibintu byumvikana ariko ikigaragara cyo nuko ari Yves mwenyewe wabyivugiye ngo njyewe ngo umugore ngo ninjye umuturisha ngeze ndamuturisha njyewe reka nkubwire ikintu kimwe reka mbabwire ikintu kimwe twumvikane ariko rero abagabo bo muri ino mihanda namwe nta cyizere mwigira twumvikane ikintu kimwe ibi bintu byo uretse Deka akosha Deka ware bamwita Eric Dekati nyumva neza cyane Dekati nyumva hano ubundi njyewe nari ngeneye Bria ibi bintu nabimenye umunsi narabimenye mpamagara telefone mpamagara Muyango urukumva yego arambwira reka ngusaba ikintu kimwe urugo rwanjye n'umugabo wanjye ndagusabye ndeka nta kintu nabivugaho nkunda umugabo wanjye n'umuryango wanjye nta kintu nabivugaho nta n'ikibazo mfitanye nawe nukuri kw'Imana mfata telefone mpamagara Kimenyi arambabaje Buriya urabizi ko ngukunda Kimenyi ntaza kimusukiranye n'ukuzana mu bintu utakwiye kujyamo mureke munyumve neza cyane tuje gusanga umuntu bita Briane ariko mama tugera gatoya cyane Muyango ndashaka urambikira kuri sima umugabo wawe uretse gato umugabo wawe niwe wagenda kuva kutamuha wamuha ntunyara akajya kubivuga wamunyongera nabi akajya kubivuga kabisa yacumita ukababara akajya kubivuga ahangaha uzi umuntu uhombye muri ibintu byose ni Kimenyi ndagaswe Kimenyi hano Kimenyi nagende Kimenyi ngiye arandaka umuntu w'umugabo araza akavuga ngo Briane ngo nakonje wijyana neza turagaruka kimuhanda gaswe ngo kuvuga ngo uretse gato no kuvuga ngo ni gute utabashije kubika amabanga y'urugo ngo na Keza nagaki kimuhanda gaswe ibaze none Keza n'abamuretse burundu nta mu gituba numva bizabirangiye ngo yahita avuga ngo na Keza ngo yahita avuga ngo na Keza ni giye umujyanye ngo yahita avuga ngo na Keza ni giye umujyanye ikintu cyabayeho Muyango yagerageje kurwanira urugo rwe reka babwire ikintu kimwe Dekati ni ukuri pe munyumve neza cyane nani Keza na Dekati Muyango yagerageje kurwanira urugo rwe bro aravuga kugira ngo saving urugo rwanjye let me try umuntu wese nzi ushobora kuba ikibazo hagati y'umuryango wanjye reka mwatake mubwire Keza wenyine uretse gato ibyo nanjye ndabishyigikisha nakwije ntabwo yasunitse Keza wenyine oya nanjye ndabishyigikisha uretse gato ufite mubwire n'utari Keza manza wumve ni benshi nagari Keza wenyine hari undi mudamu wo muri Australia ese uriya mugore wo kuri station kuri Rubis station ko bitamushyira hanze none si ikibazo njye mfite kuki ari kuza akadushyiraho amakosa uzwi none niba kugeza amasaha uretse gato umugore muri Rubis wamuhaye tuba akiva mu rugo Muyango nta makosa afite impamvu byose byarinze kugera aha ngaha uko twari tutaramenya ngo ese uri inyuma y'ibi bintu ugenda avuga bino bintu ukwirakwiza ibi bintu ninde niho kibazo cyari kiri rero ikigaragara cyo maje kubona yuko Yves niwe muntu wenyine wivugira ibyo mu rugo rwe Yves niwe muntu wenyine uvuga ibyo bintu niba cyakoze reka nanjye ndabishyigikiye Yves niwe kibazo oya Yves mana ariko se mana reka tuvugishe ukuri mani gute umuntu nkanjye nka Briane ntabwo twase none Briane reka nkubaze Briane reka nkubaze mureke kuvuga ngo Yves sibyo none se Yves yagiye kuva mu rugo rwe kubera yuko ari kwivugira ayo magambo cyangwa afite ikibazo cyahamukuye
ni iki cyatumye iva uretse gato hanyuma we ndakubaza ntabwo numvishe ikibazo ariko ikibazo kirumvikana ariko ibyo ngibyo uretse gato wowe ibyo mu rugo rw'umuntu n'icyamukuyeho bikurebaho iki? That is not our business. Ntabwo ibyo bitureba. Abantu barashwana bagatandukana bakahukana bakongera bagasubirana, ibyo bapfa mu rugo rwabo, it's not our business. Ariyo mpamvu bareke rero kubizana ku bantu. Rero uretse gato niyo mpamvu umuntu arwana urugamba. Ibyabaye Muyango, ibyo Muyango yose yaba yarakoze, atake yabashiraho mwese, she was saving her marriage. Tubyumvikane neza cyane. Turi kumwe? Ariko noneho tukaza hano haje mundi mwana uretse gato Brian urwo rwa Muyango urimo atu murongo hano reka ngusubire ntago saving a marriage uyu mwana yagiye Green Lounge inde Muyango arahiye ahurira na Philipita ahurira na nuze na DJ Brian nuba ahubwo reka nkarabengeye DJ Brian yakoze ibyo agomba gukora mu blaming Brian ni mumanaza kumuvugira wenda aramuvugira umugore we never know urumva ndakwiyamye wowe ndagusabye ako Brian wagiye kumushinya mana oya mana ariko shade kabarambekera jewe umusheri wa nyine urimo avugira umugore nyine guys mutapige screen nyine ibivugo urumva nari ariko even ikivuga we hose avuga yuko mubamusenyeye DJ Brian man ngumwana museza zimplastike zinsozi urumva ngono ngo yaje mu rugo akafata sino mbwa ifite ni Paul Daslam yewe ndari mu biki dukeneye kumva version ya Yves azaza bivuga Yves yaratinya wallahi pe sa Yves nukuri ko Imana azaza bishyireho umucyo ariko Yves aho uri hose ndabizi neza yuko ushobora no kuburi no kuri no live Yves ngewe nanabizi umugore wawe nzi rwose pe niba waragiye kubera ngewe cha Yves waba uri umunyantege nke waba uri umugabo w'umunyantege nke ibyo byose ugomba ko Muyangare wasenyero twagiye hano niba uri mu mujyi wa Kigali ukaba uri ahangaha uri kuva mu Bushage ukeneye imodoka yo kugura ako no s'il te plaît mfite amamodoka arenga 6 ya Corona Karina amamodoka nko muri kuyareba hano aya nama modoka meza mureke kumvugiramo ndashaka kugusenya mureke kumvugiramo ngizi modoka muretse gato ngizi modoka listen to me umujye uwo turwo nanye nzarusenya mureke batuzana dekati umugore wanjye mutume abagabo babo birirwa bagiye munizama ikize nuko na mugabo mfite muntiza amasegonda nani Brian muntiza amasegonda ndasaba abantu bose bari Kigali uwaba ukeneye imodoka hano hari amamodoka y'amafaranga maka hendutse ku muntu ushaka kugura imodoka bwa mbere cyangwa ashaka kugura imodoka n'umukunzi we niba mu byukuri uri ukeneye imodoka ndashaka kugira ngo nyandikire nguhereze nimero iri hano ugende imodoka ukeneye amajande amaringi y'imodoka meza nyandikira nguhe nimero ahangaha tugukubite 5,100 muri ahangaha niba uri mu mujyi wa Kigali uze nguha imodoka y'amafaranga make ndaguha nimero ugende usura imodoka uzaza kunshimira nyuma ijambo ni iryanyu mufungure bike zanyu ibindi na modoka menshi cyane meza made in Canada amamodoka avuye muri Canada atari twamamariza amafaranga bamamarize umusengo no kudugura amafaranga bagwa amafaranga abamo kudugura amafaranga bamamarizaho niyo mpamvu nanga kuza muri ibintu mana kudugura amafaranga for no reason uranyumvira ra umusenzi ndagaswe banze tuzanire iyi modoka iki company for all day iki company muzakigura imodoka nimwe imodoka nibi no dekati wari ibyo bintu ntabwo ari company ntabwo ari company y'ingino umuntu kugiti cyifite imodoka gurisha okay twagiye dukomeze dekati so ikintu tuvugana iki ngiki ikintu kibabaje kurusha ibindi nuko aya masaha Muyango nyuma yuko ibintu by'urugo bishobora kwisanga hanze urumva birababaje cyane so twumvikana ikintu kimwe Muyango she's a victim Muyango yagerageje gukitinga nkuko muzabivuga avuzenga skobya nuko yabivuze ngo nanjye ndi victim brother yo inyange yabaye victim tugumvikane brother
tugende gato uzamukoresha ni collecting tugende gato twumvikane mutapige screen yabaye nkanjye Muyango niwe nyirabayazana ibi byose. Nese Muyango ni nyirabayazana gute deka? Reka mbigusanurire. kandi ari victim. Reka mbigusanurire. Nyine ni nyirabayazana gute bisobanura? Ngiye kubigusanurira. Uko nako yabaye. So conflict hagati ya Muyango na Nuza na Kimenyi. First of all yaturutse kuri wowe. Kandi wumva muri no record twumvishije ngo Muyango ngo yaragendaga akabwira Yves ngakamubwira ngo ngamifite ukuntu ngavuga umuntu nabi ngo kugira ngo yerekane ko umuntu ngo nta kintu na kimwe ngo bapanga ngakamvuga nabi ngo ahubwo noneho we ngagatangazwa na nyuma ngo nuko ngabonye ngo wenda ngo ibintu ngo bari gupfa ngo niki ngo we ngakavugireje ngo ngiye ariko ngo ngiye ngakabona ngo nijye uri kumutuza kwibirango taruzi. Sasa rero ibintu utekereza n'ibyo uvuga n'ibyo muba mupanga mwebwe wenda mu kagroupe mwa murimo ubwo ibintu byo ubishyire muri mind sibyo akagroupe se ushatse kuvuga iki? It doesn't matter. Urabazi batina n'iki byose twakomeje urumva bose twakomeje so abantu muri kumwe muri groupe muri kumwe n'iki byose bagira cyane urumva bakintu mwagira ngo iki ashinyagira iki ashirinda gukuna man nje muranyumva man. Okay, nta kintu njya kuvuga ubwo ndacecetse. Okay. Wowe vuga abo bantu ba muri team ariko utagiye kuza neza abandi burabaza. Ukuntu nyine Muyango ari we nyine nyirabayazana. Muyango niwe nyirabayazana. Urumva Bria, with all respect. Muyango nishiti yawe ariko Muyango ngiye tuzenya mbere yawe. Ndabizi. Nahuye na Muyango mbere yuko we anakumenya man. Nawe nategeka kuvuga na Muyango turi muri 2019. Miss Rwanda. Urumva? So what I know. I mean, who's your friend? Brian, ni nde nshiti yawe? Ikindi kibazo Bria. Wow. Ugomba kumenya buri gihe bavuze Muyango buri munsi ukaza witambika nta kintu no gukiza ahubwo imeneka abantu yuko ibyo bakuvuga na Muyango ko senyero rugo ari byo kuko yuko Muyango Muyango reka nkubwire nongera mbigusubiriremo nejo kuki buri gihe bavuze Muyango uzo witambika Muyango ni inshuti yanjye full stop. Dufite inshuti nyinshi ni inshuti yanjye turakorana ubushuti bwanjye dufitanye Muyango nabivuze uri umugabo mu rugo nabivuze kuki Muyango iyo bakuvuze wowe bagukoma Muyango ataza kwitambika ari inshuti yawe none se si inshuti yanjye ntabwo inshuti zigomba kurwanirirana to niwo ugomba kwite oya we ntabwo yitambika niwo witambika wenyine banza wumve mubwire Dekati nawe ari wowe banza unyumve nawe ari wowe nsanze hari abandi bantu ubushize wowe reka nawe nkubaze wowe ntabwo uri inshuti yanjye ubushize nsanga mwagira ceceka ubushize nsanga hano kuri Saga mwashwanye niba ari ngo na DJ Flix uri bukuntu byambabaje turi no kuvugana kuri telefone wewe ko nari ndi kukurwanirira we mpanga ikina we turaryana reka nkubwize akantu nkubwire akantu ko byari byamangayikishije ari nkubwire akantu bira byambaye uribuka inshuro nanjye nakudefanze njyewe nawe dure kuri Twitter nogogeraho uno musore nyine igitambo gifatanye bateguye nazago bati Brian ukora n'ibiki byose none wandefandaga kubera ko turyana cyangwa wandefandaga kubera ko hamwe muri public go bita Muyango kudefanda ni umugore wawe ni wife ntago ari umugore man nagusobanurira rero ubwo bivuga uko bishaka ni umugore wanjye sijewe ni umugore wanjye mbana nawe mu nzu nakubwiye yuko ari inshuti yanjye by the way biravugwa yuko rumors nago nagomba kwivuga uvuze ko kana bavuga yuko kuva yatandukanye na Kimenyi we nawe mumaze gutana inshuro nyinshi aho utuye mu rugo rwawe umva mu rugo rwanjye mfite amakamera barabeshya nago babeshya oya barabeshya pe barabeshya Muyango ari mu bantu bageze ahanga Muyango amaje kuzana mwa runo rugo rimwe umunsi nari rwaye kandi yatazanye n'umugabo we yatazanye na Yves barazanye mu rugo rwanjye okay hanyuma ibyo muvuga mu mubeshya uretse Brian ibyo muvuga byose ni ibinyoma guys
uretse baje baje kunsura ari babiri barwaye Sinzi sinabimenye. Brian Sinigeze ko mutinze. aya magambo yakimenye utekereza ko Brian, who is yayatewe your n'iki friend? reka maze ariko we Oya reka nsakuze. Ko iki muri kumyutinga ubundi? Why? Wagira ngo ijwi ryanjye ngo tufate mu myutinga mwana mu kimana wagabanyisha ubwo Why ko iki uri kumyutinga? Brian ni umushuti wacu mwana Brian ni umwana wacu ngenda kubaza who's your friend? Your best friend? hagati yande nande Simbizi ngende kukubaza niye nshuti yawe. Ntesuga ikibazo mbajije ngo niye nshuti yanjye hagati yande nande inshuti za abantu inshuti nyinshi nyine ufite magara like ukavuga inyanga muri entertainment. banza wumve dore na Tesha rahangana we Tesha niwe best friend wanjye ngira wapi ibyo oya tugume hano turi batatu. That's what I want to know. That's it. ni Tesha sheri Tesha niwe nshuti yanjye Tesha nari nta kibazo. Tesha nibyo nashaka kwimenyera gusa. reka mbaze Tesha mbaze Tesha we Godfrey ndakumva warumbajije yarangije kubaza ntuza nari nkubajije hari abantu tugiye kuzana Brian nugira aho ujya tonight dufite ijoro ryose ngiye kujya mu kazi reka abandi babaza abandi duterateranyira ijoro Brian yagiye kubaza nuza Godfather come on Brian nugira ahantu nari ngiye kumubaza reka mubaze wakumva koko mureke mbaze ndabamanu bari kumbangamira kasa ngo mureke mbaze gatoya maze Brian ahangaha tuje gusanga nyuma yuko Kimenyi agushinje kumusenyera urugo mu makanwa byiyumviye turi kumwe Even ntabwo yigeze anyereka yuko hari ikintu wenda no kugira ngo menye yuko Muyango yari yaramishe yuko yashwanye na Yves nkaguma mbyumva ahantu ariko nanjye nkanga kumwinjirira kubera ko atari wabinyibwiriye aho mbimubarije nyine abimbwira ariko nabwo wumva ko adashaka kumbwira nyine ibintu byinshi nanjye nanga kumwinjirira mu rugo rwiwe ahubwo kereka wenda ari rubanza nyine unyumve ari nka Yves wenyine uri hano akavuga ati Brian hari akantu wakoze mpita mbona yuko Muyango agucira bugufi kuruta uko ngewe ancira bugufi Brian yuko banza uretse gatoya dekanda kwinginze uri kumva nta chat niyi nimwe chat ngirana na Muyango zose ziri muri phone yanjye nta nimwe igisibika uri kumva nta chat nimwe ndi kwandikira Muyango ti wenda ndagukumbuye ndagukunda ibi nyine ibintu byerekana urabona abantu bakundana cyangwa se abantu baryana baba bafite ukuntu bitwaranaho baba bafite n'ukuntu bavugana kuri telefone nyine wumva yuko harimo akantu mu byukuri ntago nzi ngo kereka Yves wenyine aramutse yicaye hano cyangwa se akazana cyangwa akagira n'umuntu umuvugisha kuri telefone akavuga ati Brian iyo ari kuvugana na Muyango ibintu yararimo arakora arabireka akaturiye akabanza akavugana na Brian iyo bari gukora baratahana Brian iyo byagenze gutya baraho nyine ibintu nk'ibyo reka nkubaze ikibazo uyu mwaka 2025 Muyango yahagaragaye ahantu hangahe aba kuri social media n'ibiki byose ari kumwe n'umugabo we wamwimariye bambikanye impeta Yves n'inshuro yagaragaye ari kumwe nawe yaba green orange n'ibiki byose ngewe impamvu tugomba kuba turi kumwe nuko ko kuwa kane turakorana byanga byakunda snap ziri busoke ziraba zirimo Brian zirimo na Muyango kuwa gatandatu acamo umunsi umwe wo kuwa gatanu kuwa gatandatu tukongera tugakorana uri kumva hari n'igihe tubona ibiraka ku munsi umwe uri kumva izo snap zigomba kuzamo kubera ko Yves naga hostinga ngo nawe ngarabaye kuko nawe iyo yasohotse izo snap bazirimo n'inshuro nyinshi Yves yaje kutureba ku kazi nanjye nkamupostinga nkamumeshinga kameshinga back uri kunyumva Nese bya bigahurira hehe n'uburyo Muyango amafaranga ahembwa yakugabanyirijeho ibyo nge ntabwo mbizi ni wowe mwabivuganye wa mugore we ni wowe mwabivuganye we Yves ni wowe mwabivuganye kuko ingewe akazi nahawe contract mfite ni imwe yo ku kazi amafaranga membwa ku wa kane n'amafaranga membwa ku wa gatandatu nta munsi n'uyu n'umwe boss yigeze ayagabanya ejo ngo yongere ngo kubera Muyango oya ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho
ahubwo urumva ko Brian. Yves we urumva ko Yves afite ibintu aba yaraganiriye na Muyango. Brian. Afite ibintu aba yaraganiriye na Muyango. Umuntu w'umugabo ntago yavuga ibintu nk'ibyo adafite icyo abikuyeho. Adafite icyo abikuyeho. Byakunda n'ibyo banza nyine wumve. Afite ukuntu aba yaravuganye na Muyango bari mu rugo rwabo. Cyangwa se wenda Muyango wenda akaba bavugana uko kuntu bavuganye akaba ari byo wenda byereka Yves yuko simbizi wenda nk'ibyo byo mu kazi byo kuko Yves urumva ntago ngera ajya kuvugana ibintu bya Yves byo mu kazi kanjye kuko Yves ntago dukorana uri kumva ntabwo rero urumva niba bafite ibintu byabo bavuganye ngiye urumva ntago simbizi ariko urumva reaction yenda Muyango yaramubeshye ko yakugabanyirije ku mafaranga birashoboka nabyo ntago nabyivangamo ariko urumva reaction ya Yves kugira ngo Yves aze kukubwira ngo mba mbona ngo Brian ngo niwe umuturisha ese muturisha mu buhe buryo ese ni iki kintu tuvugana na Muyango bari kuvugira hejuru bari kuvugana Yves agahita abona yuko umva umbwire kandi umva yambwiye ingenzi mbona nanjye umva Brian naturishije abana benshi muri nosi gusa ikintu kiriho cyo ngewe namwe na kera hose mbivuga Brian tubivugaho nge nawe icyiza gihari ibi bintu ntabwo bo bari bajyanze ngo bavuge ngo wenda twaratandukanye cyabimeze gutya na gutya sibyo rero haracyari amahirwe yo kugira ngo bo ubwabo bagende bicare bakemura ikibazo babiganireho bagira utebasana imbabazi ibintu byose babikemure nimba basi ariko nyine mva mubwire niba ikibazo Muyango nge turakorana niba Yves yaragize ikibazo yakicaye ahubwo wenda akabwira Muyango akamubwira ati Muya rero ngewe kugira ngo mbone amahoro kugira ngo numve nyuzwe reka gukorana na Brian kandi ikintu ariko none ngewe mva nkubwire cyagihe ya audio wa playinze ntago wayirangije wibuka ko narakubwiye ngo wibuka ko narakubwiye kimenye ikintu asabye kugira ngo byibuze bicare batuze nuko Muyango yareka ubu host urangije wowe ubwawe turavuga ngo bagatungwa n'iki suko wavuze uzane ya audio nabyo nimba warabifashe none se sibyo none se reka mubwire Keza ntabwo uri umuhosti yego hano kazi ntabwo karimo amafaranga menshi harimo pe harimo n'ibituba byinshi ceceka nyine niba Yves atarakoraga ari Muyango uri gukora njyewe nagira inama yo kubwira Muyango ngo reka akazi kugira ngo ariko wari usabye kugira ngo dushake ikintu kibunga tumenye icyo kimenye ashaka ariko ibyo ntago wabimbwiye mu byo twaganiriye ntago wambwiye ko afite ikibazo kuri njyewe warabimbwiye ibyo ngibyo ntago nagomba kuza kubikubwira ko byari bihita bibateranya namwe kandi turi gushaka igisubizo ahubwo ikibazo gihari njyewe ariko cyo koza murakoze ntago nagombaga kuza ngo nkubwire ngo naganiriye ibintu ikintu cyonyine ukoze ni uko unyumvishije ijwi rya Muyango ari kuvuga ati njyewe nako ijwi rya Kimenyi arimo aravuga ati njyewe Brian mba mbona ari we umuturisha mba mbona ari we nyine ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo ntabwo nari mbizi kuko numvaga ko na Yves atabivuga numvaga ko na Yves ibyo bintu kuko nanjye tuganira wumvaga ko ngumye mangayitse ndi kukubwira ati ni iki kintu twakora najya kukubwira ngo ni iki kintu twakora ngo bagende kwiyunga kandi bizi neza yuko ari njyewe uri gutuma Muyango atajya mu rugo rwiwe ukurikije uko twavuganye njye nawe ariko ikintu kiriho cyo dusoze umugabo afite ukuri ko afite n'ibyo yagendeyeho nyine nibyo ndi kukubwira ni keretse abaye hari nanjye nkamubaza ni wagendeye kuki wumva yuko nyine Muyango atuza kubera yuko ari Brian reka tuve muri biboro DJ amakuru muri Belgique byagenze bite neza uretse none tukaba tubirangije gute amakuru yo muri Belgique neza Brian uretse gato oya dekati ntabwo ari ibintu bigomba kugenda ntabwo uri kubaza njyewe amakuru yo muri Belgique njyewe ndiyo cyangwa uri kuvuga ya Muyango ngo yawe Muyango se yagiye Belgique ko yagiye mu Bufaransa agura na Kevin njye uri kubaza njyewe ayanjye njyewe ayanjye yagenze neza cyane ariko neza cyane oya mwemeretse kubivaho dekati tugende gatoya hano twumvikana ikintu kimwe ikigaragara uvuye kwitaba abantu mwemeretse gato nari twigendere mana oya nanjye ndagiye uko n'umukobwa sinzanavuye n'ibiki byose uje kutufasha ahantu mvuye
nta hantu mvuye nayo nabaretse ngo muvuge ariko umuntu arareka ngo muvuge yabavugiramo bikaba ikibazo yaceceka nabyo bikaba ikibazo man nayo ndi kumumva ndi kubamedita ntabwo nigeze ngenda deka nta n'umuntu nigeze nitaba ubiti ndi kukubwira deka ni iki ngiki twumvikane kuri iki kintu ahanga ndashaka kugira ngo muyango ari kutwumva muyango nguri hasi ari kutwumva muyango uri kumva ko ikibazo ntabwo ari umuntu bita Keza nta kibazo mufitanye ikibazo ni deka ikibazo ni ntoza ni Kimenyi ni Yves na Brian ndakwiyamye so turashaka basa Brian ko nkunda wakwemeye ukajya muri kino kibazo ukakivanamo nk'umuntu n'umugabo oya ariko mani dekanje yewe yaba uri kuvuga ubwo bugambo ngaba ngewe abantu bose abashuti banjye tujya twikunda nabo ariko narakibazo ukakizamo ukakivanamo nk'umuntu n'umugabo mani ari kandi umva nyine ndi umuntu w'umugabo ubu mugiye kuzajya mutuma abagabo mugiye kuzajya mutuma abagabo n'umugabo nako tuzajya kugushyira mu bagabo ndagaswa umva ubu mugiye kuzajya mutuma abagabo niba uri umugabo wivana muri kibazo nk'umugabo umva ni ubu ngiye uzajya mutuma abagabo bose nimvugana n'abagore babo bose bamuye ariko ma barago ariko sha nimba natandukanye umugore n'umugabo basezeranye sha nabanje umwana amukubisenga plastike z'insazi ngasire mu rugo asanga imbora yacuramye ngarayireka ndagasa none bagiye bafata puturu cyangwa mumbujije kuvuga none sheri wanjye uragodfa ngaho vuga vuba kubera ko nanjye ngiye kugenda mbabarira ngavuga nyine ngiye kugenda nanjye mu kazi nakereye icyo mvuga ni iki ngiki rero twumvikane smart icyo mvuga ni iki ngiki mu nyibedeka sibyo ntabwo twazangaha abantu 500 bicaye aha ngaha ngo tuvuge ngo birarangiye ako musikora Keza afite abafana uyu munsi sha ariko se waburetse gato masibana waretse kavuga bro waretse kavuga man the fuck waretse nanjye kavuga basi nk'amasegonda 2 ngaho ndabasabye basi Jesus Christ so umuteni kuvuga ni iki ngiki aha ngaha ni tuza gukurikirana none se ndiguceceka mukuvuga ngo nagiye kubata telefone navuga ngo ndi wafuza ariko vuga nawe cyangwa ubiri okay twumvikane rero tubyumvikane ni ukuvuga ngo aya masaha tuza kwitegereza umuntu bita Keza urukunyumva Keza ashaka ukuntu ahura na Muyango basolvinga ibibazo byabo babirangiza ntabwo Keza ari we ikibazo ni Kimenyi niba kugeza aya masaha Kimenyi ari wagiye gushaka Keza akamubwira iby'urugo rwe urimo kunyumva uburyo Keza yakitinze kose byagomba kubangamira Muyango ikibazo ntabwo ari Keza ikibazo ninde wumvisha audio ikibazo ni Kimenyi aya masaha tukagaruka gutya umubano wa Kimenyi na Keza uyu nguyu ntabwo tuza kuwukoresha statement Keza nta makosa afite niba numvise neza Brian nyuma yo kumva audio ya Kimenyi yibwirira Keza akarira ajyana ibibera mu buriri bwe amakosa ntabwo ari ya Kimenyi ntabwo ari ya Keza have no problem uko mbibona ukuri kw'Imana Keza nta kibazo afite ikibazo gifite Kimenyi waje kugusanga turi kumwe akakubwira amabanga y'urugo rwe tudatinza aho ngaho Brian twumvikane so Keza nabumwere aha aya masaha Muyango ndabizi urakariye Keza urumva ko wagusenyeye turi kumwe keretse niba ufite indi verisiyo ko yaba yarateye akarimi ke mu matwi ya Kimenyi akaba yarayifasha akayinyunguta umuhungu akabura control akamubwira iby'urugo rwe iyo ngiza bindi verisiyo keretse Keza niba wararyoheje Kimenyi ukamugeza kuri extend aho ashobora guha amakuru y'urugo rwe wamumanipiye ibyo ngibyo byazaba indi verisiyo ariko aya masaha Muyango wumvise ari ngiye bavuze uretse gato erega Kimenyi hariya none se nkubaza ikintu kimwe niba yarazaga akaza kukubwira agahinda ke nk'inshuti kwa tubiye kuri inshuti ye yarangiza ukamubwira ati kugira ngo nkumara akagahinda kugira ngo ubwire ko hashize umwaka bino bintu bimaze igihe so uri kumva rero Kimenyi nk'umuntu wari ufite ikibazo hanyuma Keza ntabwo ngende buze kuguhereza ndongera ngo cyane nkubaza iki kintu kimwe ni gute umuntu waje kukubwira agahinda k'uruko rwe amabanga yakubikije uyashize hanze ubereye Kimenyi imfura okay ngewe ikintu kiriho cyo iyo umugore we ataza kuza ngo avuge ngo ngewe ngo ibintu dupfa uri kubyumva ngo ndabizi
urumva akabijyana mu buryo ko kimenyi yacumise Keza, urumva akabijyana mu buryo ko njyewe ibibazo bafitanye ari njyewe ubiri hagati, ngo ibintu ngo nakoze ngo sinzigera ari undi munyarwanda ngo mbikorera, sibyo? Rero nanjye ntago nagombaga gucecekana. Keza nkubwira impamvu yego yimbwira. Urabona n'ubundi nukubera ko amakuru nejo narakubwiye ngo umuntu urimo hagati yanyu na Muyango ukuzanira amakuru akayakuriho akayajyana iwe niwe ubateranya, kuko mwebwe hagati yanyu nta kimupfa. Ntabwo ejo nabikubwiye, niba rero niba uyu munsi sinakubwiye ngo nta kintu nzi mpfa na Muyango. Keza uzi ikintu kimwe, nibyo ko dufata ari kuvuga umuntu uri inyuma y'ibi bintu byose ni umuntu witwa Yves, ni umuntu witwa Kimenyi. Ariko Yves nimba twaraganiriye banza nyine wumve nyine we Yves yarazaga mukaganira, yagera imbere ya Muyango akamubwira ngo njyewe Keza nawe ambwira ibi nibi ariko reka mu block, akereka Muyango yuko wowe yakubrotse. Iyo koza amateka muri munsi koza amateka Keza iyo ubwiye umuntu ngo na koza amateka kabisa. Iyo uvuze ngo na brotse uyu muntu nuko bivuga yuko uwo muntu nyine ntago ari umuntu mwiza kuri wowe, nyine uri kumwerekanisha Keza koza amateka mwiza kuri wowe, uri kumva? No Muyango nawe yabona uwo muntu ngo yamubrotse, ejo akongera mukabona ngo wenda muri kuvugana kandi ari Yves kuzanira ibyo bintu Muyango nakumva yuko ari wowe uri kubateranya mwese mukaguma kwako nta numwe. Keza koza amateka ngize ubwo nabikwibwiriye ubizi, sinamenye ibyo gutandukana kwabo hashize ibyumweru 2 batandukanye. None si ibyo bintu nari mbirimo gutandukana kwabo. Nyine urumva yuko kubera ko Yves we yazaga akakubwira, ariko yagera imbere ya Muyango akamwereka ko wowe nta kintu muvugana kandi mwabrokanye. Ariko rero umuntu witwa Yves afite ibibazo byinshi, akanya akandi kanya ikibazo ngiye kugisoma. Aravuze ngo ese ko DJ Brian yanga Yves cyane, ese ni ndamwanga nanga Yves koko mu bintu navuze ni mukeba wawe. Rero ntago nkunda ibibazo. Brian wigeze kumbaza. Nanjye yaragiye arihimura, ninjye wamujyanye kujya kurongora umupompiste, nanjye kugira ngo ngende kurongora umupompiste nashaka icyana cy'iki DJ nkagenda nkakiyahuraho. Barakubeshye.